impamvu Pawulo yamubwiraga aya magambo nuko Timoteyo yakundaga Imana yakundaga Imana cyane ariko byari ngombwa kahugurwa byari ngombwa ko yakira impuguro kugira ngo abone uko agendera muri uyu mugambi w'Imana aramubwira ngo wirinde amagambo mabadafite umumaro wirinde kuvuga Imana nabi wirinde kugendera mu by'abandi bagenderamo batubaha Imana wirinde wirinde mu magambo uvuga tukirinda mu byo tuvuga ukirinda mu byo dukora tukirinda uko tugenda tukirinda tukirinda tuguca bugufi tukirinda kuvuga Imana nabi kuko iyi Imana twizeye ni Imana y'inya mbaraga ni Imana ishyira umuntu hejuru yabishakekana mucisha bugufi iyi Imana nimuze twirinde iyi Imana iteye ubwo nimuze twirinde kuyivuga nabi nimuze twirinde mu byo tuvuga ahubwo dukomeza urugendo duhanga amaso Imana kuko Imana yacu niyivuga bikaba yategeka bigakomera Bibiliya iravuga muri Bibiliya iravuga icyo Uwiteka rero agushaka wo ni iki ni ugukora ibyo gukirana no gukunda kubabarira iminsi yose no kugendana n'Imana uciye bugufi Imana ishimwe cyane ndarangije ariko wirinde icyo Uwiteka agushakaho ni ugukora ibyo gukiranuka nakwereka ngo suze kade nkwifurize ineza y'Imana amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba n'iburengera bwabyo mwese ndabasuje kandi mbifurije ineza y'Imana ku buzima bwanyu ni benenepa nk'ibisanzwe uyu ni umusaraba TV kora subscribe nimba utarakora subscribe ubundi tujye tubana mu biganiro byose tunyuza ku musaraba TV ko musaraba TV nta cyo kitugenza uretse kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ni muri urwego rero uyu munsi ndi kumwe n'umukozi w'Imana abenshi n'ubwa mbere mumubonye ariko nanjye ndimo ariko ibyo byose n'ubwa ari ubwa mbere ko ndakeka atari ubwa nyuma tugiye kumwakira ku Musaraba TV nge umuntu yaje nkabona umwuka w'Imana mitamuha ikaze akaba umusangwa kandi nawe nabonye urimo muraje muyibona reka tujye tumuhaye ikaze ku Musaraba TV muraho neza muraho amakuru ni meza turashima Imana pe n'amahoro Imana iraturinze umuntu kubonye bwa mbere ninde turi kuvugana njyewe nitwa Renzaho Emmanuel ndu umukozi w'Imana ndubatse mfite umudamu n'abana ngunda umwanya wo kusenga ndetse no kuririmbira Imana ndetse no kuvuga ubutumwa mu ijambo ry'Imana iyo niyo mirimo ukora ngo n'indi mirimo n'indi mirimo mwamashoboje ndayikora nuko Renzaho nuko turi kuvugana ibyo ngibyo tubiye ni byakora nibyo nkora nibyo nkorera Imana usengera muri etorero nsengera muri ADPR nsengera muri ADPR ndi umwana wavukiye mu itorero rya ADPR Renzo ntago mbizi nimba uri gukurikirana social media mu ino minsi cyane cyangwa se ukurikira ibiganiro bitandukanye iyo kuki abakozi b'Imana mu ino minsi urabona uje ari ubwa mbere sinzi mba ubwa mbere ugiye ku social media ejo uzabona comment zitandukanye sibyo kubera iki abakozi b'Imana mu ino minsi batari gushyigikira ahubwo ari kurwanyana ubona biterwa n'iki iyo ni imigambi ya Satani iyo ni imigambi ya Satani Satani afite umugambi wo kugenda atera abakozi b'Imana kuvuga ukubiri ntibavuge rumwe ariko njyewe icyo nemera cyo
nuko abantu bagomba guhora mu bihe byo gusenga nicyo barwanyisha iyo migambi ya Satani. Ariko nimba abantu barabivuyemo bakareka bagata Imana bakajya mu byabo, abo bantu ntabwo bakira abakozi b'Imana. Umuntu aho kubaka mugenzi wa amusenya ntabwo bakira umukozi w'Imana, ahubwo ubwo aba yarataye inzira y'agakiza. Nabyo birashoboka kubera ko nta muntu wubaha Imana usenga Imana ugomba gusenya mugenzi we, ahubwo iyo umuntu atandukiriye muri ibi bintu by'Imana abagenzi be baramuhamagara bakamubwira ngo aha ngaha ntabwo ari uko byari bikwiye kugenda, ahubwo byari bikwiye kugenda gutya, bakamuyobora kugira ngo adateshwa akava mu nzira y'Imana ahubwo akayigumamo akayikomeza. Ubundi uru rugendo abantu bagenda bashyigikirana, nta muntu ushobora kurugendamo ngo rukomeze azarurangize adafite abantu bamushyigikira. Agomba kuboneka abantu bamushyigikira bakamuyobora inzira kugira ngo akomeze urugendo azarusoza amahoro. Hari ijambo nasomye muri Bibiliya abantu bari kubaza Yesu ku byerekeye niba ari ku rukungu, ntabwo mbyibuka ariko ni ku rukungu, ahabwa ngo umwanzi ahenze musinziriye. Kuki Satani yo kutubwira ngo ni Satani yagiye mu bakozi b'Imana? Kuki itagumye kukinjiye mu bakozi, yinjiye mu bakozi b'Imana gute kandi bitwa ko abakozi b'Imana bahora bari imbere y'Imana basenga? Byagenze bite intege nke zaje kugira ngo Satani abinjirane? Byatewe n'iki? Bo buriya icyatumye Satani abinjiramo, binjiye muri ibi bintu by'Imana ariko bafite n'ibindi bararikiye. Ntabwo ari byo bakomeje, ntabwo ari byo bakomeje, ahubwo babyinjiyemo bumva ko hari n'ibindi bazabonamo. Nicyo cyatumye basenyana, nicyo cyatumye batumvikana, kuko ibyo bari bararikiye batabibonye, ahubwo bakumva bagenzi babo bavuze bagahitamo kubasenya. Uyu munsi umukozi w'Imana umwe ari guhaguruka akavuga ati runaka wari umukozi w'Imana ko hari ahantu watambitse akaguru ihane ku mwanya wo kugira ngo yihane, akavuga ati nanjye ndaje ejo nkwereke, kandi ibintu birahari biragaragara, akavuga ati nanjye ndaje nkwe kurambona, akamuhagurukana akamuzamukana. Izi ntambara amaherezo yazo niyo yashye, amaherezo yazo nk'uko Bibiliya bivuga ngo ukora ibyaha ni uwa Satani. Umuntu berekera kwihana yakoze icyaha akanga kukihana, uwo ni uwa Satani azajya mu muriro. Ariko umuntu wemera kwicisha bugufi wese akumva icyo bamubwiye akihana, uwo muntu ni umwana w'Imana, ni umwana w'Imana azajya mu ijuru. Ubundi muri uru rugendo nta muntu wavuga ngo njyewe ndi umunyembaraga muri uru rugendo, ahubwo icyo dusabwa ni ukwemera intege nke zacu. Buri muntu wese akwiye kwemera intege nkeya, ubundi yarangiza kwemera intege nkeya akareba aho yatakarije, yamara kureba aho yatakarije akavuga ati Mana mbabarira, nagize intege nkeya aha hantu mbabarira. Uwo muntu ni umwana w'Imana. Ariko umuntu utemera guca bugufi ngo yihane intege nkeya ziwe, uwo ni uwa Satani. Uyu munsi dufite ikibazo, wihangane kuba nakubajije bino bibazo ari ubwa mbere. Uyu munsi dufite ikibazo, hari ikintu bita ngo amavuta. Ikintu bita amavuta nimba ari amamesa, nimba ari ubuto, ntago mbizi. Uri kubwira umuntu ngo ihane hano wagenze ukundi ngo uriya ngo ntandusha amavuta, ngo ari kwizimbuza amavuta yanjye. Aya mavuta azanywa bari kurata ni bwoko ki? Ngo ni ukwikagaza kw'abantu no kwishyira hejuru no kwigira abantu b'abanyabwenge. Ariko burya amavuta atangwa n'Imana, kandi ibi bihe biturufu se kugira ngo tuyishyirishe hejuru? Oya, ntabwo akwiye kuba iturufu kugira ngo abantu bishyire hejuru, ahubwo ubundi umuntu wese ukorera Imana akwiye kumenya ko ari umukozi w'imbura mumaro, ahubwo Imana yo yonyine akaba ariyo izikamushyira hejuru. Ubundi Bibiliya ivuga ngo umuntu wicisha bugufi
Aleluya. Umuntu wese wicisha bugufi ingororano ye ni icyubahiro ndetse n'ubugingo. Umuntu wese wubaha Imana akemera kwicisha bugufi. Amen. Akemera kwicisha bugufi. Uwo muntu Imana iramukunda kubera ko ufatiye urugero kuri Dawidi. Ubundi Dawidi impamvu Imana amukundaga nuko yamenyaga aho yatakarije, yamenyaga aho yakiraniwe, akicisha bugufi, Imana ikaje yamushyira hejuru. Nicyo cyatumaga Imana imukunda, iyo cyatumaga Imana yirahira ngo dore umuntu wanyu nuko umutima wanjye ushaka. Ubwo rero umuntu wese wishyira hejuru kubera iturufu yita ngo ni umukozi w'Imana agafite amavuta arenze ay'abandi, oya, uwo muntu ntabwo aba ari umukozi w'Imana. Ahubwo umuntu wese wemera kwicisha bugufi ni we Imana yemera. Dufite ikibazo muri iyi minsi, abantu bose bari kuza bavuga ngo ni abakozi b'Imana, bahamagawe n'Imana. Ejo twareba uyu munsi yaje ari umukozi w'Imana, ejo twara tugasanga uyu ni wa mukozi w'Imana, tugakora umukozi w'Imana, uyu ni wa muntu waje avuga akora ibitangaza. Abari kudukurikirana kugeza uyu munsi bari kuzaba ngo ndi umukozi w'Imana, akahita kubona muri ya shusho ya wa wundi wamuhemukiye. Kwizera umukozi w'Imana muri ino minsi byagoranye. Ubundi ni cyo kiranga umukozi w'Imana nyawe kugira ngo dukure abantu mu rujijo. Bibiliya iravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Umukozi w'Imana uvuga Imana, kandi rega iyo umuntu avuga Imana nawe ushobora kubona ko ari umukozi w'Imana, kandi ukamubona ari mu mwuka. Umuntu wese wubaha Imana agakorera Imana by'ukuri yera n'imbuto, kandi izo mbuto yera abantu bose bazimusoromyeho bahita babona umukozi w'Imana. Amen. Imana ishimwe cyane. Uwo muntu iyo avuga Imana umubona mw'Imana, ukamubona mu mwuka wera w'Imana, kandi iyo arimo avuga Imana ndetse na nyuma yaho yuko avuga Imana, iyo umurebye ubona yera imbuto zikwiriye abihari, uwo muntu ni umukozi w'Imana. Hari ikintu uyu munsi gihari mu bakozi b'Imana, nawe uri umukozi w'Imana, mubahanuzi cyane ko navuga ubutumwa kiri kinjamo umwuka. Zana ituro ngo usengere kugira ngo ukire iyo ndwara, maze uzanire ituro. Ikintu bita ituro ndi kubona ari nk'imungu yaje kuba munga. Ubundi birakwiriye yuko mbere yo kusengera umuntu aguha ituro. Ibintu bibona ituro bivugaho iki? Oya, impano y'Imana ntabwo igurishwa ifeza. Impano y'Imana ntabwo igurishwa ifeza, kandi ituro ituro ntabwo umuntu arihatirwa kuritanga, ahubwo umutima wawe. Haleluya. Umutima wawe ni ukwemeza. Kuko umuntu ashobora kukubwira ngo zana ituro akaguca amafaranga, ndetse ayo mafaranga ukaba wayabona ndetse narenze, bigatuma umuha ibyo utarukwiye kumuha, ukamuha bikeya, kandi umutima wawe wagombye kukwemeza kumuha byinshi. Icy'ingenzi ni uko yigendera, Imana ikagukora ku mutima. Erega abantu nibareke abakoreshwe n'Imana. Icyanjye ni ugukorera Imana, nkumva ko nakoreye Imana, ubundi nkigendera igihe cyagera Imana igakora. Burya y'Imana ikoresheje umuntu wasengeye, niho ibyo aguhaye bikugirira umumaro, bidashobora no kugira ingaruka. Imana ikoresheje umuntu ibyo aguhaye, nibyo bidashobora kugira ingaruka. Ariko ibyo wamuhaye, ibyo aguhaye wabanje kubimusaba, ari nko gupatana, ari nko kumuca ikiguzi, nta mumaro bigira. Kereka ibyo Imana imukoresheje nibyo by'umumaro. Uyu munsi nihe nama mbere yuko dutangiye ikiganiro, nihe nama wagira abantu bacumujwe n'abakozi b'Imana? Nta bantu bacumujwe n'abakozi b'Imana. Uyu munsi dufite urugamba n'abantu batandukanye, banavanye n'amasesiyo, amamesejiye, amakomenti, ati tuzi ko Imana yaracumuye, runaka
yaranshumuje atabuye nagiye muri kwa ibyo ndatanga abafaranga maze urugamba turwana gute rw'abantu bahemukiwe turabagira ihe nama bo urugamba kurwana urwo rugamba nuko abantu badakwiye kubaka kubahanuzi ahubwo abantu nabo ubwabo bakwiye kugirira Imana icyizere kuko Imana umuhanuzi asenga ivugira muri we niyo yanavugira muri nje utari umuhanuzi ubundi Imana ntabwo ikorera mu buhanuzi gusa na ninjoro abantu baryamye bashyizweyo Imana ishobora kugusura ndetse uri no mu nzu rugenda Imana ishobora kugusura ukumva ijwi ubwo rero abantu impamvu ibyo byose bibazaho nuko bubatse ku buhanuzi bw'ubuhanuzi ntabwo biyitayeho ngo begere Imana bayisenge bayibwire kababaro n'agahinda kabo nayize ibatabare ahubwo boho bumva ko igihe cyose asanze umuhanuzi ari we wamubwira iby'Imana umunsi tuba dusa n'imitima yabugote ku byo bintu byabaye byamaze kuba ikosa ryarakozwe bisanzwe mu munsi icyo mbamenyesha ni uko Imana yumva abantu bose Imana yumva abahanuzi ikumva n'abatari abahanuzi icyambere icyo Uwiteka ashaka ku muntu ni uko akizwa agakizwa neza agakizwa yubaha Imana agakizwa ca bugufi ubundi Imana nicyo gituma Imana uhura nayo nuko wumvukijijwe ukiranuka imbere y'Imana wihana ibyaha byawe ubundi Imana ikakwegera ikavugana nawe ishobora guca mu muhanuzi umuzi cyangwa utamuzi ari imukoresheje ikamutuma kuko nda muntu wananiye Imana nta muntu Imana ishobora kubwira ngo jirunaka yanjye nta muntu Imana ishobora kubwira ngo jya kwa Manweli yanjye ntabwo yakwanga ahubwo abantu nibo bashatse kugira abahanuzi bigirwa mana nabo bariyizera bumva ko igihe cyose umuntu umusanze agomba kumusaba ituro ariko ntabwo ari byo abantu nibubaha Imana ubundi Imana izajya ibatumaho Imana izajya ibasanga yego bibiri ivuga ko abahanuzi basangwaga abahanuzi bibiri yabitaga babamenye ubundi umuhanuzi bwaguruka ajya kumusanga ukamubwira cyangwa se akagusengera akakubwira iby'Imana imubwiye ariko icyo gihe abantu iki gihe cya none abantu barabivanze ndabwira abantu banyumva nibakiranukira imana bareke icyaha birindi cyane gisa nacyo ubundi begera Imana ubundi Imana nayo irabegera kandi ibyo bifuza ku Mana barabibona Imana nihabwa icyubahiro urakoze cyane ibyo twaganira byo ni byinshi ariko reka twesinjira uri kugenda nawe ushaka kunshokozamo gakeya ngumye kujya gucya waza kunshokoza cyane reka ngo ya mikoro usenge Imana nubwo dusenze ariko nta kibazo wari uri kunshokoza reka mbere ndetse tagumya kunshokoza cyane kaza kwibi reka ngo ya mikoro ugire ariko ari akantu nkunda kugana n'abantu tukagaduka kwa ikiganiro ejo ukajya kumva message ziraje weho ngo uriya muntu ngo ni muntu ki ubu ndi hagira umutaka yewe ndi umugabo ufite umudamu n'abana barindwi ehe ubatse mfite umudamu n'abana barindwi mfite adresse babisobanukirwe njyewe ndi umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana barindwi Amen. Urakoze Mana, uri Imana yo kubahwa, ugira neza, uri umucyo, uri Imana ifite ubutware n'ubushobozi mu isi no mu ijuru. Ndagushimiye uyu mugoroba, nguhimbarije neza n'urukundo ugira, gushimiye kurinda kwawe kwiza, gushimiye imbabazi zawe zihoraho iteka ryose.
ndi imbere yawe nyakubahwa n'amahanga abantu bose banyumva mana ndakwinginze iri jambo ngiye kuvuga rigira umumaro mu mitima y'abantu benshi iri jambo ngiye kuvuga mana urishigikire udata wa twese mwiza uryubake mu bantu kandi n'uryubaka mu bantu rirabubaka nabo kandi bazaba bubakitse urakoze kuri imana yumva gusenga byose tubisabye imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen nicyaha nigisa nacyo uwo muntu haleluya uwo muntu imana iramwemera uwo muntu imana iramukunda uwo muntu imana igendana nawe mu buryo bucyangwa ubundi imana iramwubaha imana ishimwe cyane imana uwo muntu iramwubaha Timoteyo uyu nguyu impamvu Pawulo yamubwiraga aya magambo nuko Timoteyo yakundaga Imana cyane ariko byari ngombwa kahugurwa byari ngombwa ko yakira impuguro kugira ngo abone uko agendera muri uyu mugambi w'Imana aramubwira ngo wirinde amagambo maba adafite umumaro wirinde kuvuga imana nabi wirinde kugendera mu by'abandi bagenderamo batubaha imana wirinde mu magambo uvuga wirinde mu by'ukora imana ishimwe cyane izi mbuguro Pawulo arazimuha ng'umubyeyi ng'umuntu wamubyaje ubutumwa aramubwira ngo wirinde bene data banyumva mu gihe nk'iki mu kigihe cya none imana iradushaka ko tugomba kwirinda tukirinda mu byo tuvuga ukirinda mu byo dukora tukirinda uko tugenda tukirinda tuguca bugufi tukirinda kuvuga imana nabi kuko iyi mana twizeye ni imana y'inyembaraga ni imana ishyira umuntu hejuru yabishaka ikanamucisha bugufi iyi mana nimuze twirinde iyi mana iteye ubwo nimuze twirinde kuyivuga nabi nimuze twirinde mu byo tuvuga ahubwo dukomeza urugendo duhanga amaso imana kuko imana yacu niyivuga bikaba yategeka bigakomera imana nihabwa icyubahiro cyane ndakwinginga ngo wirinde haleluya ndakwinginga mwene data unyumva niwirinde wicisha bugufi wirinde gushyira ubwenge bwawe hejuru kubera ko imana yacu ubwenge bwingirwa bwenge zibuhindura ubusa niwirinde wirinde uko ugenda wirinde mu byo uvuga wirinde mu byo ukora niwirinde Amen. Imana ishimwe cyane. Wirinde. Bibiliya rero iravuga nsozira ijambo. Bibiliya iravuga muri Mika. Bibiliya iravuga ngo icyo Uwiteka rero agushaka wo ni iki? Ni ugukora ibyo gukirana. Haleluya. No gukunda kubabarira iminsi yose. No kugendana n'Imana uciye bugufi. Imana ishimwe cyane. Ndarangije. Ariko wirinde. Icyo Uwiteka agushaka wo ni ugukora ibyo gukiranuka. No gukunda kubabarira iminsi yose no kugendana n'Imana uciye bugufi Imana yacu nihabwa icyubahiro ndagushimiye Imana uri Imana nziza uri Imana y'icyubahiro uri Imana ikiranuka uri Imana ivuga bikaba imvugo yawe ni ihame ntabwo ujye uhinduka uri Imana ishyira hasi hejuru uri Imana icisha bugufi nta cyakunaniye Imana uyu mugoroba ijambo ryawe niryamamare ijambo ryawe Imana umvugishije nirigere kure abantu baryumva rigiraho ribakura naho ribajyana nirihindure byose mu mitima y'abantu bawe abantu bongere bakubahe abantu bave mu butamenya abantu birinde uko bagenda abantu birinde uko bavuga birinde kwishyira hejuru bicisha bugufi kuko inyingirwa bwenge ubwenge bwingirwa bwenge buzaba ubusa ariko icyubahiro cy'Imana kizakomeza gishyirwa hejuru urakoze cyane nyiribihe urakoze nyaguhora ku ngoma ita ku bantu bawe barengere batabare bagirire neza
rengera ubwoko bwawe abantu bagutakira kumanwa na nijoro uri imana yumva gusenga batabare mu gihe nk'iki igihe kigoye gikomeye igihe abantu bari mu gahuge igihe abantu bihugiweho igihe abantu batagishobora kwirinda nyabune kwiteka sukububyutse mu bantu bawe imitima y'abantu nihinduke abantu bashobore kwirinda izina ryawe nirihabwe icyubahiro urakoze kuri kumwe natwe urakoze kushyigikira ijambo ryawe byose mbisabye imana mu izina rya Yesu amen amen na domino telefone 07 8 4 4 4 2012 07 8 4 4 4 2012 Bani shimwe cyane.